Muraho neza twagarutse kugira ngo tuganire hanyuma twongeye twibukiranye ku mateka ese tubanze turebe noneho twagarutse tugiye kubabwira ku makuru ya radio mukunze gukunda cyane bita Kiss FM. Kiss FM rero tugiye kubabwira uko yatangiye, tubabwira amavu n'amavuko yayo, hanyuma ubanze niba warakoze subscribe neza ubundi dukomezanye ugikomeza ubone n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Hanyuma rero ni amateka arambuye ya Kiss FM mu Rwanda, yumvikana ku murongo w'102 n'ibice bitatu, ikaba ari radio ikunzwe cyane mu gihugu. Uko yatangijwe, igihe yashingiwe n'ayikorana n'amukuru w'ingenzi yose turaje tuyabarize mu Kinyarwanda. Ubundi Kiss FM ni radio ya kivugiye cyangwa se iri private ndetse ikunze kumenyekana nk'102 n'ibice bitatu. Kiss FM mu Rwanda ni imwe muri radio zikunzwe cyane n'urubyiruko n'abakunda umuziki, imyidagaduro n'amakuru agezweho. Ikaba yumvikanira ku murongo w'102 n'ibice bitatu FM mu mujyi wa Kigali no mu bice biyuzuye hafi ya Kigali. Igihe Kiss FM yatangijwe, ubundi Kiss FM yashinzwe mu mwaka wa 2014 mu Rwanda, ni nyuma yo gufunguka kw'isoko ry'itangazamakuru mu mujyi wa Kigali n'andi masoko y'imyidagaduro yo kuri FM. Ayikoreraho n'imiterere yayo, Kiss FM ikorera i Kigali mu gace ka Gasharo, ubwo ni ukuvuga Kiki 10 Avenue ku rwego rwo hejuru, ni ukuvuga ko ari floor ya 4 mu nyubako izwi nka Imera House. Ni radio yigenga cyangwa commercial station, si yashyizweho na leta ahubwo ni iyikorana ba rwiyemezamirimo mu itangazamakuru n'amasoko y'imyidagaduro. Intego n'ibyo Kiss FM itangaza. Radio Kiss FM ifite intego yo gutangaza umuziki mwiza cyane wa kizungu na Afro music unahuje n'urubyiruko, kurema ibiganiro by'imyidagaduro, amakuru agezweho n'ibiganiro by'abanyamakuru bazwi, guhuza abahanzi, abafana b'umuziki n'abakunzi b'iyi radio ku bitaramo, amarushanwa no mu bikorwa by'imyidagaduro itandukanye. Kiss FM abayikoramo n'abanyamakuru bazwi. Radio Kiss FM izwiho gukorana n'abanyamakuru n'abanyabigwi mu itangazamakuru barimo Rukundo Patrick, umunyarwenya n'umunyamakuru usanzwe azwi mu biganiro bya mu gitondo, Antoinette Niyongira, umunyamakuru wamamaye kuri Kiss FM kandi azwiho ibiganiro by'ubuzima n'imyidagaduro. Andi umuntu cyangwa Cyuzuzo Jean d'Arc bagize uruhare mu gutangaza ibiganiro bitandukanye mbere yo gusezera. Abanyamakuru benshi bakoreye Kiss FM bamaze kumenyekana muri media y'u Rwanda kandi banafite ibikorwa byo hanze yabo ya radio. Uko Kiss FM yagize uruhare mu itangazamakuru rya Kigali, uburyo ikora ku mbuga nkoranyambaga. Kiss FM ifite imbuga zikomeye cyane nka Twitter, Instagram na Facebook, aho igira abayikurikira benshi mirongo ibihumbi. Ibi byongera cyane ubushobozi bwayo bwo kugeza ibiganiro ku basomyi batari kuri radio gusa. Ibiganiro n'imyidagaduro, Kiss FM izwi kandi mu biganiro birimo imiziki ya pop, afro n'ibiganiro byerekana ibigezweho mu buzima ndetse n'urubyiruko, ibijyanye n'urukundo, umuco w'abakunzi, umuziki n'ibindi bya radio, amahanga n'ikoranabuhanga. Mu 2019 Kiss FM yakoresheje ikoranabuhanga rigezweho cyane rya IP na LAW mu gutambutsa ibiganiro, igamije kuzamura urwego rw'umwuga n'imikorere ya studio yayo. Ibi byatumye iyi radio iba imwe mu zifite ibikoresho bigezweho mu itangazamakuru mu Rwanda. Mu magambo make no kuvuga ko Kiss FM ni radio ya privé cyangwa se radio yikorera yatangijwe muri 2014 i Kigali, ifite ikigo cyayo i Gasharo Kigali hejuru y'inyubako ya Imera House. Ikaba yumvikanira ku murongo w'102 n'ibice bitatu. Kiss FM ikomeje kuba radio ikuru urubyiruko ku muziki, imyidagaduro ndetse n'ibindi byinshi cyane n'ibiganiro bigaragaza ubumenyi ngiro ndetse n'ikoranabuhanga. Ifite abayobozi n'abanyamakuru bazwi mu Rwanda kandi ikaba iri ku isonga mu itangazamakuru rigezweho cyane.
ikaba yaragize uruhare mu ikoranabuhanga ry'umwuga no gutambutsa ibiganiro bya radiyo. Ngaho rero dusoreje ibiganiro byacu bya kuri Kiss FM, amateka yayo nayo ngaho turayabahaye. Hanyuma mujye mukomeza mutwandikire mutubwire uko mubibona namwe, hanyuma n'ibitekerezo banyu birakenewe. Turabashimiye. Reba nzo rero nimba ukoze subscribe, hanyuma dukomezanye neza nta kibazo cyane.